Yadusobanuriye umutima wa data turawumva kuva mu ndiba zawo sobanukirwa ibyari inzozi ze dukomere mu buntu bwawe Yesu ndabashimiye kandi mbasuhuza mwese aho muri hose muduteza amatwi mu izina rya Yesu Kristo ngo ubuntu n'amahoro bye bibane namwe numugisha iteka kandi ibigira uko bisa kubona umwanya wihariye nk'uyu wo gusabana biciye mu butumwa bwiza aricyo gisubizo cyonyine Imana yahaye nyokomuntu. Dushimiye data kuko iteka ryose atwungura kumenya aduhumura amaso adukangura guhishurirwa ibyo twahawe ibyo dufite ibyo tugenderamo ashako tugenderamo uyu munsi wa none kandi ni byiza kuri wowe nanjye ha mugambi mubisha wari wo wose uva ku mana kuri wowe subiremo nta mugambi mubi na gitekerezo kibi kuri wowe kiva ku mana data umuremyi n'umubyeyi wawe rwose icyakora haba ibintu byinshi bitandukanye iyo tutazi twicwa no kutabimenya iyo tudasobanukiwe tugendera mu mwijima kandi kugendera mu mwijima bivuze byinshi ntabwo umuntu yagendera mu mwijima nibisoze umwijima utamuhuhuye umucyo witangaza uva mu rukundo n'indibaza umutima w'Imana ubwayo uradukiza uretse kutumurikira gusa uringaniza ubuzima bwacu n'umugambi wayo mu gihe uko twirengagiza tukatura kandi tukarushaho kugendera mu mwijima bigira ingaruka nyinshi zikomeye cyane ku buzima bwacu yaba ari amahitamo ahinduka amahitamo mabi intekerezo zikaba mbi imigambi ikaba mibi imikorere ikarwara igapfa ubuzima bukaburirwa igisobanuro mu by'ukuri nako bisa rero no kumunikirwa n'umucyo no gusobanukirwa no kumenya kubera ko bidukiza bitatwica nta kibi kiva ku mana rwose cyocyo ugishyire mu mutima nta kibi igutekerezaho. Yesu yaratubwiye ngo ko muri babi ariko mukamenya guha abana banyu byiza kanswe so mu ijuru yagereranyaga data wo mu ijuru nk'umubyeyi agereranya n'ububi bwari mu bantu icyo gihe aravuga ati nawe tekereza uburyo muri babi ariko bize ku bana banyu muhindukamo beza mugatangira kubitaho no kugerageza kubaho ibyiza atse nibi byari uko biri ngiyewe mwiza byangana bite wabishyira ku kiye gipimo nibiza kukubagirira neza no kubafasha ibi bintu naga ari ibyifuzo ibi nabwo ari bya bindi umuntu avuga ate ati rero mutekereza rero Imana ko izagiduha ibyiza gusa ntiduhanemo ntitubaze ibi nabiriya well look abantu benshi ntago bazi Imana icyo cyo wagicaha karongo Imana abantu benshi bazi niyo bihimbiye kandi sibo bonyine kuko ntago byatangiye vuba aha ni ibintu byatangiye kuva kera mu mateka ya muntu umuntu yihangiraga Imana yiremeraga Imana ijyanye n'uko atekereza biciye muri Kristo Yesu twahishuriwe Imana so iki nicyo rero gituma dukomera cyane kuko hari indibaza umutima w'Imana zaduhishuriwe biciye muri Kristo Yesu wenyine. Imana ishimwe cyane
Imana ishimwe cyane. Ndagusengere rero ngo nawe uhishurirwe umutima w'Imana utarigeze umenywa mu bindi bihe keretse Yesu Kristo wenyine abonetse. Kandi Imana ishimwe ku bwa Yesu wabonetse, waduhinduriye, waduhaye umucyo mu buryo butomoye w'icyo data aricyo. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi ndagira ngo twongere dutere indi ntambwe nziza etwigize imbere. Iteka ryose tuzahora dutera intambwe nziza zitujyana imbere mu kumenya, mu gusobanukirwa bidasubirwaho iby'umugambi mwiza n'umurimo ukomeye Imana yadukoreye muri Yesu Kristo ari kutureba. Ntabwo yabikoze ku bwe, yabikoze ku bwacu, ariko iyo ukorewe ikintu ariko cyari n'igikorwa ngirana, yagikoze nkatwe, yagikorana natwe, agikora ku bwacu. Dukeneye rero kumenya ibyo bintu. Umuti uri mu kubimenya, hanyuma kubimenya bihinduka igikorwaho, bigahinduka igice cyawe, ndetse inyungu zose ziri mu kumenya zikaba zibarizwa iwawe. Kumenya nako bisa rwose, bizahora bikubera bikuzanira inyungu nyinshi. Ndavuze ngo inyungu nyinshi. Mu Befeso igice cya reka tubanze duhere aho twari twarasoreje. Ndagira ngo ntoremo ikintu gikomeye nshaka ko tutangira kuvugaho mu minsi mike, uko mu by'ingenzi, iby'ingenzi twavugamo, kuko buri kintu cyose aba ari kinini. Twavuze iby'imbabazi, tugerageza gusobanura ibyo byose kugeza ubu hari igitekerezo gikomeye wagize ku mbabazi z'Imana. Niyo ntego, ugira icyo wumva kivuye ku Mana, usobanukirwa Imana biciye mu bintu bitandukanye. Twavuze rero imbabazi. Uyu munsi wa none ni muri iki gice cya kane cy'Abaheburayo twari twasomye. Ndagira ngo twongere twasome, ariko kuri iyi nshuro tutavuga gusa, tutavuga imbabazi, ahubwo tuvugemo ikindi kigaragara kuri umurongo wa 16 tugiherewe, gikomeye cyane. Kiravuga ngo nuko rero uwo murongo kane 16 Abaheburayo, nuko rero twegere intebe y'ubuntu tudatinya, kugira ngo tubabarirwe, tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye. Ndasubiramo, nuko rero twegere intebe y'ubuntu tudatinya, aha, kugira ngo tubabarirwe, tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye. Well, twavuze ibyo kubabarirwa, ibyo rero simbisubiraho, ahubwo Imana ishimwe kubw'umucyo wavuye twabonyemo. Buriya ntabwo biba bivuze ko bisoje, biba bivuze ngo tubaye tubisubikiye aho ikindi gihe data nadu niyongera kudufasha kongera kubigarukaho, tuzabigarukaho mu bundi buryo, tubitwara ku rundi rwego. Ariko ibyo ubwo ni ibyo twashoboye kuba twavugaho muri make. Ndashaka mvuge ku kintu gikomeye cyitwa ngo tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye. Ndashaka kuvuga ku buntu bw'Imana, ndashaka kuvuga ku buntu bw'Imana. Ijambo ryahindutse ikibazo kuri bamwe, nyamara ari igisubizo twagenewe. Ijambo ubuntu mvuze ngo ryahindutse ikibazo kuri bamwe, bitewe n'uko iyo yumvishije ubuntu hari abantu bumva ubuntu bakabyumva byaranangaje cyane. Hari ibintu bitangaje uburyo umuntu yumva ubuntu arangiza kitondaho gufata ubwo buntu ngo yumve ubuntu bw'Imana. Ari urumva ikintu cyitwa ubuntu bw'Imana? Ubuntu bw'Imana. Isi navuze ikintu kimwe mu minsi yashize, ni iteka ryose uzirinda utazasanga ni havugwa imbabazi, wumva imbabazi z'abantu, kandi turi kuvuga imbabazi z'Imana. Yavuga urukundo, wumva urukundo rw'abantu, kandi turi kuvuga urukundo rw'Imana. Yavugwa ubwenge, wumva ubwenge bw'abantu, kandi turi kuvuga ubwenge bw'Imana. Ni muri uru rwego iyo turi kuvuga ubuntu bw'Imana, ni ikintu kibabaje cyane, by'umwihariko bifashijwemo n'abanyedini bamwe baba bashaka kumvikanisha ko ubuntu bw'Imana ari ikibazo. Well, ubuntu bw'Imana, look, budahari, iyo butahaba na bugingo n'ubu, icya mbere ubu ushatse kuvuga Imana ko ubu yibeshyeye mu kiricyo, kuko ubuntu bw'Imana ni igihamya gikomeye
ni ikitwereka ikimana iricyo ni bidufasha kumenya imana. In fact ni wamenya imana bidaciye mu buntu bwayo. Twasobanuye ko mu mbabazi zayo umenya imana, mu rukundo umenya imana, no mu buntu bwayo umenya imana. Ndakwenga ngo wamenya imana ngo mujinya wayo mujinya wayo. Icyo ni ikibazo gikomeye by'umujinya wayo, wenda tuzigera tubivugaho kubera uruhererekane rw'ibyo twamanuriwe tugahabwa abagorozi abatubanjirije bagiye babivugaho rimwe na rimwe bitewe n'uburyo uburyo abantu basobanura ibyo basomye ntibabyumve neza, n'iryo jambo ubwayo ntibaryo ntibamenye ese icyo kitwa umujinya gisobanura iki uhereye mu kigiriki. Urumva hari n'ukuntu baba batekereza Imana nk'umuntu bakavuga ya uko umuntu agira umujinya niko n'Imana igira umujinya, ntago ari byo. Ahantu hose avuga umujinya niyo twagenda tukahareba wasanga bitandukanye n'uko wabyibwiraga. So hari byinshi rero tuzabona. Reka mbanze mvuge kumenya Imana, hano turi kuyimenya, turi kuyisobanukirwa, turi kwiga biciye mu buntu bwayo. So hari abantu rero ngo bumva ubuntu ngo bakabuhuza n'ibyaha. Hari ibintu bita abuse, ubwo ni ukuvuga ni nko guhohotera cyangwa kugirira nabi ikintu umuntu icyo ari cyo cyose. Ntabwo dukwiye kuza ku rwego rw'aho tugirira nabi, tuhohotera iri jambo ryitwa ubuntu bw'Imana. Bakundwa, aho uri hose, ntabwo umuntu akwiye kumva ubuntu ngo yumve ibyaha. Ndagira ngo urebe mere kuri uyu murongo, ntiriwe njya kure gusobanura ubuntu mu kigiriki bisobanura ibi. Ndagira ngo tubanze tunirebere, ndashaka aho nsoma hose ngufashe kureba muri iyo mirongo icyo ubuntu bw'Imana babuhuza nacyo iteka ryose. Reka twongere dusome wa murongo, uyu murongo wa 16 mu Baheburayi igice cya 4, urebe nawe, kuko ntabwo dukwiye kubeshyera no ku ariko nanone no gupfubya ubushobozi n'imbaraga zikivuzwe zikitubwiwe. Nuko rero twegere intebe y'ubuntu. Icya mbere baratubwiye ngo iyi ni intebe y'ubuntu, tudatinya tuyegere. Icya mbere baratubwira ngo ubuntu budufasha gutinyuka, twegere intebe y'ubuntu. Mu yandi magambo, hari izindi ntebe tutakwegera, wavuga uti ntukwiriye, ntushoboye, ntabwo ari ibyawe, ntabwo wemerewe. Imana ishimwe cyane ku intebe y'ubuntu buri wese yemerewe kuyegera. Si cya mbere, niba wumvishije muri iryo jambo kwegera intebe y'ubuntu, ari kubwira ngo ntiwiheze. Niwumva ubuntu ujye wumva kwemererwa, nujya wumva ubuntu ujye wumva kwemerwa, niwumva ubuntu wemere wumve kugirirwa neza, again wumve imbabazi. Nuko twegera intebe y'ubuntu, Imana ishimwe cyane. Ntabwo ubuntu ari ubwo guhungwa, ubuntu nubwo kwegerwa. Ubuntu ntabwo ari ubutugirira nabi. Reba uko avuga ngo kugira ngo tubabarirwe tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye. Afasha ubuntu abuhuza nanone n'ijambo kudutabara, kudutabara. Afasha ubuntu abuhuza no gutabarwa, afasha ubuntu abuhuza no gukira. Kuko hano kudutabara mu gihe gikwiriye ni igihe waba ukeneye gukira, gufashwa. Afasha ubuntu abuhuza no gukira, afasha ubuntu abuhuza no kwemerwa. Bakundwa, iyo wumvishije ubuntu ni iki wumva? Dutangiriye aho ngaho, ariko dufite byinshi byo gusobanura hano. Shalom, shalom. Ndakwibutsa kora subscribe kuri Church of Life Rwanda kuri YouTube, ndetse hari na Facebook na Instagram, hose turari kugira ngo ubutumwa bwiza bukugereho.
bushobore kugukuza mbo bushitse rwose kandi usangize nabandi ubwo butumwa bwiza inkuru nziza niyo gusangiza isi yacu uri umugisha umutima wa data.